Reka nongere mbasuze mbifurize gukomeza kugira ibi byiza aho merere hose mu bice bigiye bitandukanye by'isi negeze n'igihugu cy'u Rwanda birumvikana. Mbasuje mbifurize gukomeza kugubaga neza ndetse no kumererwa neza mu byo mukora byose, Imana ikagenda ibibaheramo umugisha. Muri aka kanya muri iki kiganiro nk'uko nabibasezeranyije, ndaza kubaherezamo updates ku bijyanye na deal ya Milton Kalisa uko bihagaze nuko ibintu bimeze ku bantu mwambaje kuri Aubrier Kirinda. Namwe ndababwira updates nkeya cyane ndetse tunarebera hamwe byinshi bitandukanye. Muri rusange abanyamahanga nka Pichu na Tadeo Ruwanga imyitozo barayikomeje cyane ndetse bo bakinaga n'imikino itandukanye, ubwo nibyo tuza kuba tugarukaho cyane muri iki kiganiro. Icyo musabwa ni ukuba muri kumwe nanjye, ubundi ibintu bikarushaho kugenda biba uburyohe muri rusange. Kubana nanjye nta kindi bisaba no kujya hepfo ndetse subscribe ugakoranaho subscribe ugakora no kugazogera kugira ngo ujye ubonera inkuru ndetse n'ibiganiro dukora ku gihe umunsi ku munsi, kuko ni mwe dukorera kandi mangira ngo mwese mumenye update ziba ziri kuvugwa muri ekipe ya Nyamukandagira mu kibuga kikasa imitutu umuri rusange. Ngira ngo benshi ibyo twagiye dutangaza mwagiye mubona tubivuga cyangwa se tuvuga ngo byabaye, hari ibyo tuvuga ngo ntibyabaye bitewe n'impamvu runaka. Niyo mpamvu tuje kuganira ku makuru mashya ku bijyanye na Milton Kalisa muri rusange. Abantu mu byumve neza, mutaza gutukana, mutaza kugira gute, uku ni ukuri ngiye kubabwira. Ni ibintu bihari nuko ibintu bimeze muri rusange. Gorong abambaye ikaza aho muherere hose, mwebwe mwemeye kubana nanjye muri aya makuru twa tugiye kubiva imuzi n'imuzingo, ibintu bikarushaho kugenda biba uburyohe. Aka kanya na makuru mfite na makuru agenda ngeraho cyane cyane makuru aturuka mu gihugu cya Uganda muri shampiyona yaho ya Uganda Premier League cyangwa se Star Times Uganda Premier League. Na makuru mfite ngiye kukugezaho gusa munyemere tubanze duhere ku bijyanye na Aubrier Kirinda. Aubrier Kirinda byavuzwe ko ari umukinnyi uzasinyira ikipe ya Apr Football Club ndetse akabajyana na ikipe muri Mapinduzi Cup. Bikaba biteganyijwe ko n'ubundi mu minsi iri imbere nibwo tuza kumenya transfer cyangwa se andi ma transfer agomba gukorwa muri ekipe ya Apr Football Club, na cyane ko ekipe izahaguruka mu Rwanda kwa gatatu. Ubwo birumvikana izahaguruka kwa gatatu mu Rwanda, baraye bafunguye isoko ry'igurishwa ryo muri winter cyangwa se muri uku kwa mbere ku itariki 26. Apr n'ubundi bavuze ya chairman yavuze ko izahaguruka kuri 27. So Aubrier Kirinda ashobora kutagera hano mu Rwanda, kimwe nuko yahagera ari umukinnyi ugomba kuba nyine abaye ari umukinnyi koko ugomba kujyana na ekipe ya Apr Football Club muri Mapinduzi Cup, kimwe nuko bashobora guhurira yo nawe muri Tanzania. Ibyo byose ni ibishoboka ubundi bakerekeza Zanzibar. Ibyo byose ni ibiri gushoboka, ni ibiri guteganywa kugira ngo barebe kuko niba uyu mugabo Aubrier Kirinda koko ari umwe mu bakinnyi bagira icyo baza gufasha ekipe ya Apr Football Club kuri mu gice cy'ubusatirizi, na cyane ko akina nk'umuwinga. Ubwo ibyo nibyo bihari ni updates ziri kugenda zijya aha agaragara. Ikindi ntaragera kuri deal ya Milton Kalisa, ikindi nakubwira nuko abakinnyi barimo nka Maripanga, abakinnyi barimo nka Peter Agubrevor, nyuma yuko basinyishije Eric Tejya ndetse na Mbonye Mwami Taiba, ibi birasa naho ari ibintu bidashoboka cyane ko aba bakinnyi baza bitewe n'uburyo APR yavuze iti tugomba kwitona tugashaka umunyamahanga wa munyamahanga ukina utari hano mu Rwanda, ndetse bikaba biteganyijwe ko APR ubundi zakura transfer zikomeye cyane mu kwezi kwa gatandatu. Ubwo ngubwo ibijya Maripangu na Peter Agubrevor nibyo mu agent ewe wa Peter Agubrevor Emifire yamaze kumvikana bamwe mu bayobozi ba ekipe ya APR Football Club babishinzwe byasaga n'ibyarangiye, ndetse yewe na Theodore Maripangu ya Wanenji Christian byabari byarangiye, ndetse biza kugoranira kuri ekipe ya Gasogi United. Niyo mpamvu ibya Maripangu na Peter Agubrevor nyuma yuko hasinyishijwe Eric Tejya ndetse n'uwitwa Mbonye Mwami Taiba bisa ni ibintu bidashoboka kimwe na transfer ngiye kukubwira muri aka kanya. Ibindi ni Sidon Bazonyiza byanabigarutse mu kiganiro cyatambutse mbabwira ko uyu mugabo w'umunya w'umurundo kiri ekipe ya Simba Sports Club yo muri Tanzania, we arashaka kuza muri ekipe ya APR Football Club, kandi koko birumvikana chairman yavuze ko ari abasabye kuza muri APR tutatekereza. Birumvikana Sidon Bazonyiza ni umwe wa key players muri ekipe ya Simba Sports Club. Rero no gutegereza tukareba ese biraza kurangira gute. Uyu mugabo w'imyaka igera kuri 35 hafi n'itandatu rwose nawe bivuga ko ashaka kuza muri ekipe ya APR Football Club. Kuri Milton Kalisa,
Milton Caris diruye iri complicated. Akakanya is now looking like very collapsed deal. Uti kubera iki? Akakanya gukura Milton Caris muri Vipers ebirasa na hari ibintu bigoranye cyane bitewe na president wa equipe ya Vipers. Igihe cyose transfer yaba tukabona Milton Caris aje mu Rwanda byaba ari ibintu bisa n'ibitunguranye. Kuko kugeza kuri uyu munota makuru mfite aturuka mu gihugu cya Uganda nuko Moses Prito Lawrence Murindwa umuyobozi wa Vipers yakomeje kugenda agora ama equipe yose ashaka uyu mukinnyi Milton Caris ndetse ni APR Football Club irimo. Gusa ikintu cyari nkomeza gushimangira nzanakomeza gushimangira. APR yarasoje kumvikana na Milton Caris kazagihembwa miliyoni 5 ku kwezi ndetse ibyinshi byamurebaga. Nayo mpamvu nawe yavuze ko hari utu detail tukibura dutoya dushobora gutuma za muri equipe ya APR Football Club cyangwa ntaze. Ibyo byose ni bimwe mu bintu bihari biri kugenda bivugwa kandi bihari biri kugenda bigaragara. Ariko nanone ku ruhande rwa equipe ya APR Football Club akakanya APR avuga iti aho kugira ngo tuzane Milton Caris aduhenze kandi asigaje amezi agera kuri 6 kuri contract ye ntabwo twareka tugategereza ko asoza amasezerano ye mu kwezi kwa 6 tukamuzana ari umukinnyi w'ubuntu. Ibyo ngibyo ni ibiri gutekerezwa. Ni nayo mpamvu ubona ko akakanya APR Football Club kugira ngo izane babanyamahanga ndetse na yamazina akomeye cyane tuzi duteganya ko n'umundi zazana mu kwezi kwa mbere nge nzaba Imana imfashe nzabe nkiri mu kwezi kwa 6 Pluto Imana zamfashe nzabe nkiri kuko ndumwe mu bantu bazakubwira ibi bintu narone nkongera nkabikubwira. Milton Caris yari umwe mu bakinnyi batekerejwe mu equipe ya APR Football Club muri kwa mbere kwaza gufasha ariko biza kugorana bitewe na president wa equipe ya Vipers Lawrence Murindwa. Mutagira ngo ejo bunavuze ngo it's done deal ariko ibintu bisa naho bitarangiye. Nuko Milton Caris ubwe yari yagitangarije avuga ko deal yarangiye ari dutaya cyane yamaze kumvikana na equipe ya APR Football Club ibimureba. Milton Caris ari abantu batazi kajya akunze kwizera mu biruhuko ari Kigali igihe cyose champion ya Uganda wenda baba batanze akaruhuko. Milton Caris ni umuntu ukunze gukorera ibiruhuko kuza mu biruhuko ni Kigali. Rero we yatangaje ko bari bamaze kumvikana na equipe ya APR Football Club ko izajya imuhemba $5,000 by'idolari ku kwezi nk'umushahara biza kugorana kuri equipe ya Vipers. So equipe ya APR rero ikavuga ko yategereza n'umundi abakinnyi ifite bashobora guturuna bagatwara na championa. Yo iravuga iti nta kuntu twategereza ubundi twebwe tukaba twavuga tuti Milton Caris tumuzanye mu kwezi kwa 6 ari umukinnyi w'ubuntu. Ibyo byose ni ibyo gutekezwa niyo mpamvu mbivuze kugira ngo mutazatungurwa mubonye Milton Caris diriye itabaye n'ubu ngubu kimwe n'uko mushaka gutungurwa ibaye nagiye bitewe n'amakuru mfite biri mu bintu bya ntungura. N'ikindi mutagira ngo ejo naravuze ngo Milton Caris diriye yarangiye benshi muramanuka muranuka ngo ngo ntana ngo mbandi kubeshya ariko akakanya ni ibintu bisa n'ibiri complicated kuri equipe ya APR Football Club. Baravuga bati ntabwo umukinnyi nk'uyu usigaje amezi 6 kuri contract izarangira mu kwezi kwa 6 yagakwiye kuduhenda kandi dufite ubushobozi bwo kuba twamubonera ku buntu. Ubwo nta gihindutse na tugomba gutegereza Milton Caris mu kwezi kwa 6 kimwe n'uko byatungurana akaza akaba umwe mu bakinnyi bari elite equipe ya APR Football Club yaba yakinjizamo muri iyi winter cyangwa se muri uku kwezi kwa mbere isoko ryako. Ikindi ku banyamahanga nibyo nindi gukomeza kubijyanye na Milton Caris. APR n'ubundi igomba gusinyisha abakinnyi b'abanyamahanga mu kwezi kwa 6 bakomeye cyane bitewe n'uko hari abakinnyi bamwe na bamwe izaba yatandukanye nabo. N'ubundi kugira ngo akakaye ntabwo yete kuri transfer tuvuge ngo ni transfer zikanganye cyane. N'ubundi ntabwo iri gukina amarushanwa nyafurika ngo irasabwa kongera amandi maraso bitewe n'uburyo shampiyona n'ubundi cyangwa se irushanwa ryo ku mugabane w'Afurika rikomeye cyangwa se rimeze gute. Ariko bari gutekereza ko bashobora kuvuga bati mu kwa 6 tuzatandukana n'abakinnyi benshi cyane cyane bo muri atake abatazaba baritwe neza n'ubundi bizarangira bagiye na cyane ko hari abatangiye gusaba gusesa amasezerano barimo babinje meretse na bashibubu. Ibyo byose ni ibihari ni ibishoboka
ariko APR Football Club zitabira isoko twa ko ndivuga ngo ni isoko rifatika mu kwezi kwa mbere mu kwezi kwa gatatu purito nibwo izabigura abanyamahanga bafite ya mazina akomeye cyane natwe ubwacu tuba twifuza kubona muri equipe ya APR Football Club nyamukandagira mu kibuga kikasa imitutu rero byo nibyo bihari muri APR Football Club n'abanyamahanga bazaza mu mwabyumvisha ho buriye kirinda mwumvisha Sedone bazanyuza ndetse mwumva na update kwitwa Milton Kalisa ndetse nadiriye ukuntu ihagaze muri akakanya reka ngushimire komeza ugira ibihe byiza tuze guramane makuru yacu ataha nko bya byinshi bitandukanye by'ibigezwe muri equipe ya nyamukandagira mu kibuga kikasa imitoto.